Tubaye ikaze mu gice cya gatatu, ari nacyo cya nyuma cy'aya magambo twabashije gukusanya kugira ngo tukomeze kugira ubumenyi twunguka kuri cryptocurrency. Nyuma na nyuma rero tugiye kuza tureba ijambo rimwe ariko tugira ngo turimenye neza, ntabwo turi butinde. Ijambo Altcoin. Altcoin ni ryo jambo tugiye kureba tumenye icyo ari cyo, noneho tubashe kurisobanukirwa kurushaho. Mu busanzwe Altcoin ni ijambo rimwe rifite rihujwe n'amagambo abiri, nkuko mu Kinyarwanda naho tugiye dufite amagambo ameze gutyo, nko kwavuga ikigo nderabuzima ukumva ko ari amagambo abiri yahujwe kugira ngo akore ijambo rimwe, cyangwa n'andi n'izindi ngero zigiye zihari nyinshi. Altcoin rero naryo ni ijambo rigizwe n'amagambo abiri y'impine. Alt bishatse guhagararira alternative, hanyuma coin ikaba ihagarariye Bitcoin. Ubwo mu magambo make Altcoins bivuze alternative to Bitcoin, turamutse tubirambuye. Alternative to Bitcoin ubwo ni izindi coin ziri alternative kuri Bitcoin. Bitcoin ni ryo faranga ry'ikoranabuhanga ari ryo twita cryptocurrency, rya mbere ryabayeho rikemerwa ndetse rikaramba kuva mu mwaka wa 2008 ubwo Bitcoin yajyaga ku isoko. Bivuze ngo n'izindi cryptocurrency zose zagiye ziza nyuma yaho nizo zagiye zitwa altcoins cyangwa se Bitcoin model, nkuko twavuga ni role model kuri Bitcoin. Reka tuze none turebe ibyo bintu alternative to Bitcoin bishatse kuvuga iki mu magambo neza arambuye ndetse n'ingero. Reka twibanze twisunge runo rugero kugira ngo ruze kudufasha kubyumva. Dusapoze ko hari nk'uruganda rw'ikawa rutunganya icyayi rwitwa kafe, wenda n'urugero twite coffee, zino kampani z'amakofi cyangwa ama coffee shop. Reka dufatireho urugero nk'iyo coffee shop, tuvuge ko ari iduka ritunganya icyayi ryitwa coffee. Hashobora kuza uruganda iduka rya mbere rikiyita, wenda turyite ko ari A, ariko akazaho n'akakantu ka coffee yuko berekana ko batunganya ibintu by'icyayi n'ikawa. Ubwo iyo ni kampani iraje yise A coffee. Iyo A nyirubwo ni inyuguti ya A ibanza kugira ngo tuze kwitandukanya n'izindi. Abantu baraje baraguze iyo kawa rwose bari enjoyinze ndetse baranyuzwe, ariko nanone hari aho bigera ugasanga abantu ntago bakikunze cyane iyo A coffee yawe. Ugasanga hari abagiye batangira kuva aho ngaho bakigira kuri B coffee. Ubwo noneho ni irindi duka nanone cyane, irindi coffee shop nayo ifite irindi zina, wenda turyite B coffee kubera ko wenda ariho banyuzwe bitewe n'impamvu runaka. Abantu bashobora guhita batangira kujya bigira kuri ya coffee ya kabiri, ya coffee shop ya kabiri ariyo twise B coffee, kubera yuko bafite impamvu zibajyanye nyine, wenda hari ibyo bakurushije wowe ufite A coffee. Ugasanga abenshi batangiye kujya bigira kuri ya coffee B ari nayo twise B coffee, ariko bitavuze ko bose bazahava, ahubwo hari n'abandi nundi bazaba bakikonsoma hose, rimwe akajya muri A coffee, ubundi bwa kabiri akajya muri B coffee, cyangwa akanahanyura hose akazifata, byose birashoboka. Hari nubwo nanone byashoboka ko hari n'abazavamo bakigira ku yindi coffee shop ya gatatu ariyo twakwita nka C coffee, bakanakomeza yewe n'izindi coffee shop nyinshi cyane, dore ko zinahari, akaza D coffee, E coffee n'izindi. Hari impamvu zigiye zitandukanye zatuma abo bantu bahitamo bagira amahitamo atandukanye. Icya mbere ni amahitamo yabo kumva A coffee wenda atakiyishaka akigira kuri B coffee, urwo n'urugero rwa mbere. Icya kabiri gishobora gutuma adakunda iyo A coffee akigira nko kuri B coffee cyangwa n'izindi zose, nuko wenda ikawa yabo iryoshye kurusha iyawe, nabyo birashoboka. Icya gatatu, igiciro gishobora kuba gitandukanye bigatuma umwe ava hamwe akajya ahandi. Hari ubuzima babayemo nacyo gishobora gutuma adakunda coffee imwe coffee shop imwe akajya mu yindi coffee shop. Hari no kuba amafaranga abasha kwinjiza nayo ashobora kugiramo uruhare, hari ukutanyurwa na serivisi cyangwa se n'iyo kawa urimo uratanga muri coffee shop imwe cyangwa iyindi. Hari no kuba ashobora kuba aho hantu iri atashimye, hari ibijyanye n'ikirere, ni impamvu nyinshi ishobora gutuma umuntu ashobora guhigira amahitamo akaba yava muri coffee shop imwe akajya mu yindi. Ibyo ni kimwe rero no kuri Bitcoin, ni kimwe na Bitcoin ndetse na Altcoins. Reka A coffee ariyo ya coffee shop ya mbere tuse n'abayigiranya na Bitcoin.
Bitcoin ubwo yatangiraga gukora mu mwaka w'2008, abantu benshi barayinjoyinze rwose bumva ko Bitcoin ari ifaranga ryiza. Hajyaho amategeko n'amabwiriza yayo, ariko rimwe na igihe kimwe cyaje kugera bamwe ntibaza kubikunda. Bamwe batangira kumva amategeko n'amabwiriza cyangwa n'uburyo Bitcoin ikora ntibibanyura, bahita bahitamo gukreya izo twakwita alternative coins, arizo za Altcoins, ari byo twagereranyije na za alternative coffee shops. Nkuko twavuga ko coffee A yabanje, A ariyo A coffee, nyuma bikaza kurangira haje na B coffee, C coffee ndetse n'izindi nyinshi. Uko niko no muri Bitcoin byagenze. Na Altcoin zizigenda ziza ari nyinshi, arizo twise alternative to Bitcoin. Ubwo hano muri coffee shop twavuze twazita alternative to coffee shop, to A coffee shop. Kwako zose zaje zisangaho A coffee, ariko birangira zose zirimo zirakora. Ibi ni bimwe no muri cryptocurrency kubyo twita Altcoins, arizo alternative to Bitcoins. Kugira ngo tubisobanure neza, tuvuga ko nko ku mpamvu zaba zaratumye habaho Altcoins. Icya mbere, hari agaciro ka Bitcoin cyangwa igiciro cya Bitcoin. Bitcoin yari imaze guhenda. Bitoroshye uwo ari we wese kuba yagura Bitcoin, ugasanga ni ukugura uduce duce n'uduce. Ibyo ngibyo byatuma habaho izindi Altcoins. Alternative coins, ubwo ni izindi coins ziza nyuma ya Bitcoin ku buryo byibura wabasha no kwiguramo coins zihagije. Hari circulating supply. Hari amategeko n'amabwiriza wenda wumva atakunyuze ya Bitcoin, harimo nkayo bakata se wenda ibintu nk'ibyo ngibyo. Cyangwa naho zibikwa, byose ni ibintu bishoboka. Hari no kuba bidashoboka kumininga Bitcoin mu buryo bworoshye, kubera ko kumininga birahenze ndetse bisaba n'ibikoresho bihenze. Hari umwanya bifata kuri buri block wenda nko muri mining wenda, kuko Bitcoin yafataga iminota 10 kuri buri block. Mu gihe izindi cryptos zindi wenda bishobora gufata nk'umunota umwe wenda. Mu gihe no kuri Pi ho byibura bifata amasegonda 3 kuri 5 kugira ngo block iwe yuzuye. Kugira ngo transaction ibe yuzuye muri kuri buri block. Ubwo urumva yuko iyo nayo n'indi mpamvu. Hari transaction fee yari iri hejuru, ariyo twise, ariyo bamushanga bita gas fee. Izo zose ni impamvu zose zishobora gutuma habaho Altcoin. Nkuko twakunze kubivuga, mu busanzwe hariho amoko abiri ya cryptocurrency ku isi. Ubwoko bwa mbere ari Bitcoin, ubwa kabiri ukaba Altcoin. Wenda ushobora kuzasanga babivuga bitandukanye, ariko izi nazo ni types ebyiri za cryptocurrency. Hari Bitcoin ndetse na Altcoin, arizo twise Bitcoin modo cyangwa se alternative to Bitcoin. Muri make tushatse kugiranya na Pi Network, nkuko dukunda kwiga ano masomo ndetse tukagenda twirefera no kuri Pi kugira ngo twumve neza Pi aho izabire, ko niyo purpose yacu. Pi ntiwayita Bitcoin ndetse nta nubwo nanone wayita Altcoin. Ariyo mpamvu tukunda kuvuga ngo Pi itandukanye n'izindi cryptocurrency, kuko ntimeze nka Bitcoin ndetse nta nubwo iri mu buryo bumwe n'aya Altcoins, nkuko tubivuga kuri ano moko abiri ya cryptocurrency. Muri make ubundi hari ukuntu na Pi ishobora kwifata nk'ubwoko bwa token, ariko nanone si token gusa, ni ifaranga rizafashwa cyane cyane mu kugura ibintu ku isi hose. Muri make ushobora kuzasanga nimara kuba launched muri mainnet, muri open mainnet, izahita iba nk'ubwoko bwa gatatu. Hakabaho Bitcoin, hakabaho Altcoin ndetse na Pi. Altcoin kwa ari nayo twise nka Bitcoin modo cya role modo wa Bitcoin, nyine ifatwa nka role modo kuri Altcoins. Ibi bivuze yuko izo coin zose zabaye motivated cyangwa zatewe intege nuko Bitcoin ya succeeding, yabashije kubigeraho ikabasha kuba coin ihamye imeze neza, n'izindi zikaboneraho zikagenda zuba ko n'amavu bavuga ko ari Bitcoin modo. Ibi ngibi ni nabyo uzasanga ku bantu bakunze gucunga neza ibiciro by'ama cryptocurrency. Uzasanga Bitcoin iyo yamanutse n'izindi ziramanuka, n'izindi cryptocurrency yazamuka n'izindi cryptocurrency zikazamuka. Ku bantu babizi cyane, hari igihe Bitcoin yageze mu 70,000 by'idolari, Ethereum nayo yikurikira mu 400,000 gutyo. Aho Bitcoin yamanukiye ikagira mu 20,000, Ethereum nayo yaramanutse igera mu 1,900 gutyo. Ndetse n'izindi zose nuko nguko bigenda, kubera ko ari ama alternative to Bitcoin. Ubwo Pi nayo izaba yaramaze kuba launched, izagira turizera ko izagira ifite RC yayo standard, ariyo request for comment standard, ku buryo yakwemerera n'izindi airdrop ndetse n'ama tokens gukoresha blockchain yayo.
ahari wenda hazagera n'igihe tuzavuga ko Pi nayo ifite izindi model coins twakwita nka Pi model coins nta wamenya ko na Bitcoin nuko byagenze kandi urabona yuko ibintu bimeze neza kuri Bitcoin uko biri nubwo wenda yagize ukuntu imanuka ariko byibura hari ukuntu imeze turizere rero bino biganiro twe twateguye byisterime byagiye biharaho ukuntu byabafashije nubwo bamwe mutubwira feedback muri comment turabashimira cyane ndetse hari nabicecekera ariko turabibona ko mudukurikirana kandi muri benshi turabashimira turabashimira n'ahanga dusoreje kino gice cya gatatu ariko kandi ntago duhagaritse nubundi ku masomo dutambutsa turacyakomeje gutambutsa n'ibindi biganiro so turi kumwe rero no mu bindi biganiro nk'ibisanzwe mwari muri kumwe na Robert muri Star Technology naho butaha.